naragambaniwe Yego. mu minsi yashize hari ibintu yagoye yavugaga ngo iyi mihanda cyangwa aba YouTubers bafitanye urwango barangana Yego. bagira n'ishyari n'ubundi ntiwamuhamagara ngo cano yanjye garuka Ahubwo namubaza impamvu yakoze ayo mafuti. Akubare nturire. Nikoreye ibiganiro bisanzwe. Nda prodinga nk'abandi. Maze kwa prodinga. Ahakinga email yanjye. Ajyamo email ndani. Muri community. Bantu bazi ibya YouTube barabizi. Apostingamo video ya jihad. Nyuma kumbwira kwa nyanga. Bavuga kanyoni kujya ukareka. Kareka tukareke karaka kana karana nkasiriye. Akadudu kujya ukareka. Kana nkasiriye we. Uyibona nk'umugore nk'umudamu nk'umubyeyi. Nicyo nyuma ya video nuwe umuntu urukundo ubwitange wabonye muri nguye n'undebe. Ako uri mwiza bingana iki kuburyo? Oya. Umva reka nguye no waramurebye wowe. Nta Dore ikimero, dore ikimero. Kuba abaturage barabajenguye undi bati uyu ni iki kuri wowe? Akavuga ngo ni umugabo wanjye. Bisiguye iki? Ikintu kigaragaza ko agikunda umugore we akimuha n'agaciro. Oh, ni iki uri bwongere? Ni iki uri bugabanye ku gikundiro mu rungi sa bafite n'isoko ku Simba TV? Bamwe bati Karara afitanye beef na Sabe. Cyane. Ngo Karara yasabye Sabe Sabe aramwima. Hari umunyamakuru muri akoranye ikiganiro gusaba ko muryamana. Munyamakuru abantu bashobora kuza kwibaza bati umugore wa Sabaje kuri kamera yabona ku materi ikibazo mfite cya mbere bivuga yuko Sabe ngo yasimbutse igipangu ahunga agira ngo ahunge yange gusohokera abandi bantu benshi bari bari kugira ngo batamubona bituma ngo asimbuka igipangu nawe niko ubibona hari ahantu yo yahise yemera yari amabura kindi kugira ngo ayobeshe amarari kandi umuntu wamubaje cya kintu yari azi ukuri mu Rwanda ubu hari ke ntibwemewe ngwino ndebe amaze kwita umugore wa Sabe kandi Sabe afite umugore w'isezerano nk'umugore wa Sabe wabonye iriya video hari undi mugore wemeye ko ari umugore wa Sabe ari nkawe wabifata ute Muranzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika says. Matukashwa kama suza, matumugisha kandi ikomeze ibarinde. Nigatatu kuri gatanu TV Rwanda. Chuma kwa sabato mwa urongo mubyo ukora byose. Ojuru dui tudasuita somoma at this moment. Je suis avec ma belle-sœur. Ma belle what? Ma belle-sœur. Yitwa Claudine Coco. First of all, Jakuri Just Media TV ni channel nshyashya ya mbere yagize ibibazo ivaho ukoreho subscribe link iri hano iri pin no muri community link irimo eh wahinduye ngo ukagira inkuru komano niko niko kagira inkuru uzazira iki njewe nzazira service jini pe uzazira inyota eh sibyo yego ntago ikiri Just Media ni uruyuki TV uruyuki TV niko yitwa ntago uruyuki noneho uruyuki kazi rwo ruradwinga ruradwinga iyo ushatse kuruhohotera yaman uruyuki rujya ku ndabo zihumura uruyuki rujya kubuki rutanga ubuzima ya kandi uruyuki buriye yo urwendereje yes yujugunye magati cyangwa amabuye ruraza nta kindi rukora rurugusigamo uruboye rugasubirayo ndibaza byagenze gute kugira ngo ucane yawe iveho naragambaniwe nshaka kujya nyine unsobanure mbere na mbere kujya abanyarwanda bumve ikibazo cyabaye kugira ngo Just Media tutare kuyibona byagenze gute niki cyabaye se strike baguhaye niki umunsi baheruka kumbona kuri icana mbanje kubasuhuza mwese bakurikira muri umugisha kuba mureba 525 thank you buriya iyo umuntu akunda iby'undi muntu akora
ubwo ari umugisha wa mbere nawe Imana ikunda ibyo. Yego. Turabashimira abakoze subscribe kuri channel. Nakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Yego. Rero sinzi aho nahera. Ariko Imana ize kumfasha sindire. Kuko ibintu ngiye kuvuga biri mu mutima. Mfite amagambo. Eh. So Fifre. Oya. Bea kamera. Ah Fifre, buena brada wawe, sibyo se? Oya. Ikwena brada wawe. Oya we, oya. Ahubwo ntaje kwiba. Chamane sinzi mpamvu. I'm your brother, you know. Oya man, sinzi mpamvu, sibyo? Sinzi mpamvu iyo mbabaye umuntu wese abibona. Sibyo? Sinzi mpamvu iyo mbabaye buri wese abibona. Ariko Imana ize kumfasha. Mbere nkuko natangiye nkubwira naragambaniwe. Yego. Arakayaga ariko. Nimvura ijya kugwa Kigali turi agatwageze muri winter. Yego. Akaba kita gashuruza wakabonye? Agashuruza ni umuyaguza wizengurutse. Agashuruza. Ya gashuruza. Gashuruza. Yego ako niko. Ntabwo nari nkaje. Nkuko navuze ngo naragambaniwe. Yego. Numwese yashize hari ibintu yago yavugaga. Mhm. Ngo iyi mihanda cyangwa aba YouTubers bafitanye urwango barangana. Yego. Bagira n'ishyari. Mhm. Hanyuma byafashwe ukundi kuntu babyemeye harimo n'ababihakanye. Of course. Ariko urwo rwango nanjye ndi muri bamwe rwagezweho. Wa munsi akora ikiganiro avuga bamwe mu bamuhemukiye avuze abantu benshi ikiganiro aheruka gukora yambaye ingofero Unasombora rimwe harimo abantu benshi niko njye nikoreye ikiganiro bisanzwe pe nari uwo munsi ni uwo munsi arya nje kukurebara. Yego. Yego no munsi dukora ikiganiro njye nawe. Yego. Ariko mbere yuko nkora icyo kiganiro, hari umuntu twigeze guhura umunyamakuru. Afite n'ikinyamakuru gikomeye. Ushaka uze kumbwira izina rye. Oya. None nshaka kugira ngo twebwe buretse gato. Dufate. Umva ikintu tutari bwumvikane. Ehe. Nanamuhamagare mubaze ibyo ngibyo byose mubaze. Banza wumve. Nundi ntiwamuhamagara ngo cano yange garuka. Ahubwo namubaza impamvu yakoze ayo mafuti. Ako bare nturire. Areba. Nyine ndeba. Ntabwo ndi burire, sibyo? Ntabwo ndi burire. Okay. Ya. Ngakira basa nagure kuri kujisha ry'umusa. Ah. Wey mana yazamaye nkatera nk'abandi. Sibyo nkakomera, sibyo? Aya like amaranga mutima kuyagaragaza sikosa kandi akagatara ubugware sibyo oya harabo bitabera ngo ariko si ubugware hanabwire nikosa Imana iba yaremye umuntu yego impamvu nahoze nkubwira ntago namuvuga Onika afite umuryango afite abamukunda yego abantu bamukunda ako hano ubwo nje kwivuga kugira ngo wenda utankunda gakunda sibyo yego ariko wenda nje gushimangira mu rya yago ibintu yago yavuze ko hari mu rwango rurimo pe ndagusabye mbara umbwire basi so yakomeze ntakina afite ikinyamakuru gikomeye uri kumva ikindi akorera hehe inyuma ya kamera afite uruhara ntabyonzi ntanurwo nteze ahubwo nuko afite umugore yarambwiye ngo oya afite umugore tubireke afite umuryango n'umwana afite umuryango uretse gato data nkusubiza umwana ni umuhungu cyangwa ni umukobwa ntago mbise njye menya abanjye mana atuyagane we ntanurwo nkeneye kumenya hatuye njye sinshaka kumuvuga kuko yego afite abantu bamukunda sinshaka ko bamutera ikizere sibyo sinshaka ko bamutera ikizere cyangwa baze bavuge ngo namuhemukiye urumva kuko nje sinagera nkuko nje nta nubwo nteze kumwishyura so kuri nje kuko Imana yonyine yo mwijuru yeah ize
ni yo yandebye agahinda kanje nagize nayizamureba nje nikore ikiganiro nk'uko bisanzwe turi kuvuga kuri ba bintu bya jihadi batwavuga ukanyoni na kadududu na gapiki yego tuba ntago byagakwiye uretse nemi nyawe hanyuma nabantu ngenda uretse emi nyawe twahoze turi kumwe nawe niwe ni jihadi wambabariye ni muvunyi mani mbabari ndahagukanye nibanga nibanga pe nibanga ta ninyoba kamata nubona no akonyo wanyongorera gati oya wabivuka banubitsi banga ntuzabitsi munyamakuru sashakunye ntabunje njye mbika babanga oya so Cordin oui cyo nakubwira no gukomera man ndagwa ingero eshatu zikomeye utambwira ibintu bihuye n'amaranga mutima sibyo Anita Pendo bavuga ko Bruce Melody ba Simon Emmanuel ba bandi na bandi na bandi ari bafite followers benshi ubu Pendo afite followers barenga miliyoni 5 yavuze Instagram account ifite ageze ku 500 yarongera atangira ubu ngubu bamaze kugira umirenga 500 ubundi you understand nuko yakoze nyine yirengagije ibyabaye ahubwo ashyiramo imbaraga kugira akore kujya abigereho the choice just love yambiro yibuka just live to ijya kugira 100,000 nuko Filipe atacitse intege dikiza ntacika intege Eric ntacika intege abo bose ntacika bacika intege you understand ni benshi yagoca nayo yarabuze iragaruka arongera arakora bigakunda mu ngisabe isimbi tv yarabuze arongera agaruka arakora 5 to 5 yarabuze ingi irongerera garuka cyizere cyo kwizagaruka umuntu yamaze kumbwira kanyanga jewe nje umaze kumenya sibyo urananze we guhera kera yandakuzi cyane sibyo sinigeze muvugaho narimo genda n'umuntu ariko njya mvugaho ngo mucuru rubanza ngo ngire mvugire gute iyo wabuvugaje kuri impanda aje gukina se aja ambwira ko nyanga ibyo ndabyiregayeze ngo ntibyo ntabirenze tu ngise ko ntakwanga nabankwanga nkunzise iki arangije ntiyashizwe nikoreye ibiganiro bisanzwe nda prodinga nk'abandi maze kwa prodinga ahakinga email ajyamo email ndani muri community bantu bazi ibya YouTube barabizi aposting amo video ya jihad ya video ya jihad nyuma yo kumbwira kwa nyanga kubera ko hari ibyo yarankeneye hatabo yashaka ibinyoni oya ndabizi abanyamakuru benshi barabizi uretse gato abanyamakuru benshi bagusaba ibinyoni no barabizize wowe uri mu bantu basabwa ibinyoni cyane wowe bose warabakane warabiyimye eh urabizi neza kubera ko wubatse uri seriye kandi uzi neza icyo urugo rusobanuye abantu benshi baragusaba warabiyimye ndabivuze ni breaking news mama hayi none se ni iki mfite se abandi badafite ibyo sinabimenye yese nkeka ko wenda ari icyo cyatumye Genye kakonde yarafite yamfite urundi rwango ntazi. Ibo watse umuntu ikintu kabona ntakira guhaye. Ibyavuga ko wamuhemukira ko kagenda. Ya. Yinjire imbere yanjye ari hakinga byo bizi ko bibaho. Agenda postingamo video ya jihad ya indi yambaye ubusa. Hari uburenze muri police. Ya, guidelines za YouTube channel. Nta strike nimwe nigeze mbona. Mbwira ko ibyo bintu biteye. Wari baguhaduza bayikuyotira. Terminated direct. Nahise mbona ako kanya. Yamaze kuva. Ya umutware yarambwiye ngo urabi ngo yamumagaye. Ko ruhizi za buri kanya. Aho ngaha ni habaye iki? Ahambwa ngo uziko YouTube channel yawe yasibwe. Aho ngaha ni habaye iki? Ninjye nta kintu kibi nakoze.
ni nta nibintu birenze nakoze ikiganiro uwe nta kibazo kigeze kigira tumwati yasibye bari kuvuga ngo harimo video ngo imeze gutya ngo ya video sex nanga nibyo ntibibaho ndi no mu telefone yangiza video ntazibamo nange nifashishije warasobanuye YouTube rayisone byabaye byose bakwanye cyangwa bambwiye ko nakoresheje ibitemewe yuko sigeze uvuga ko wayi hacked warabivuze narabivuze ariko ibyo ni amarobo byo ni ok reka mubwire ngo komera kandi mani ibyiza biri imbere ikintu cyambabaye n'imbaraga nayitakaje njye hari abantu bamvuyeho b'inshuti zanjye mani urumva abantu bamvuyeho b'inshuti zanjye hagiye kubera ko ntakibabonera umwanya urumva mani hari abantu bahanukaga bakambwira ati wowe guzerera uzenguruka ujya gushaka iki wajya ugatuza nari mfite ibindi nkora mbiha undi muntu naba bimfasha nkaneka nshakire muri ibi nabyo hanyuma duhuze kuko nako buriya nta kintu gishimisha nko gukora ibintu ukunda yego cyane ni hehe ku rukiko hehe ahantu hose nahagiye hanyuma umuntu umwe akaza nta n'ikintu umutwaye pe akaza akaba intanda yo ku bintu byawe byose bibura njyewe cyane nari nahere kuri zirebe mwana ubwo nari narayiguze ko akunda abantu bayigura narigeze igihe nabyiganaga n'abantu tujya muri banki mani tukagenda tukabikuza mani iyo tubigira amafaranga abantu batabizi gira amafaranga ntabwo umuntu yaza hano ngo avuge agira amafaranga ducuruza umunwa nakoraga icyo ngomba gukora mani nahoraga mpetse ibikapu ngo mujya muhura n'abakamera mani mpetse ibikapu niyibagiwe uwo ndi we mani kamera ukanabaza bro birarenze mani njye ntabwo nabishobora ariko wowe urabikora to kandi uri n'umugore kandi ndi umugabo so urakaze uri umuntu munini you understand ikiganiro umenya kitari burangire uri umuntu munini bro you understand uri umukozi ntibiguca intege urumva ngo wumve ko birangiriye ahangaha ahubwo nibwo noneho ugiye gutwika bya danje mani urumva mani si mani kuki abantu muri abagome mani muri mbere akaririmbo mani gerageza ngo ubwire umuntu w'umugome mani si byo niba uwo bwawe uzi kuhemuka mani buriya amarira y'umuntu urengana si byo akujya ku mutwe si byo akarimbo kavuga ngo nindundirije umwana yo gacaraca yo gaca ninjishi akenyegeze ibisabo ibushaka amata n'ikivuguto humura ndayaguha ihorere reka twinjire mu miriro so ni koko dufite nk'abakorera abakunzi ba foto fayive layike umubyeyi we mu mukute sabu ukubiteho komenti uruyuki tivi ariko ukubite imiriro gusa niyo nshaka ibaze kugira ngo imiriro ndeke kongera kwiyita iryo zina yamani kugira ngo nihomoreho icyo gikomere ya kinshireho kinyine ya koko mani nahekaga baga abantu bakavuga atuwe warasaze be sitorongi nkabaza mani umugore uzabana muri buri sitorongi ndabizi bro wihirinze nk'uko nihiringira cyane yamani ni umwe ku ijana yamani nka kamera nka editinga nkanabaza hanyuma noneho buriya iyo nabaga ndi mu rugo se mbigenza gute nateraga nk'isetinga nkicara
nkajya kureba ko yazi ubundi wowe naragiranye mwe mfana nuko ubwo niye mu karere ka Burera mujye kuri uki TV radio mu misozi yo mu isantire ya Gitenge mu murenge wa Runaba nitegereza muri Burera neza ndetse na za Gakenye amaso yanjye ari bazambara muri Uganda bona ka video ka Sabe kangezo yicaye namwe kabagezeho katugezeho pe cyagenda ndi na pose ndi mu bantu umwe naje nduwa gatanu warebyira kikandi urumva cya kigano nakirebye yego kandi noneho harahiye jihad imana irakurengeye aho ni bawe mu rwa muri uvuga kanyoni kujya ukareka kareka tukareke karaka kana karana nkasiriye akadudu ujye ukareka kana nkasiriye we uyibona nk'umugore nk'umudamu nk'umubyeyi nicyo nyuma ya video nuwe umuntu urukundo ubwitange wabonye muri nguye ndebe hanabuke eh hanabuke hanabuke kandi yaramwiguraga nyina amubaza iki nibiki ubwitange bw'iki ariko kuni amweguraga banza wumve hanabuke niba umuntu bari kuvuga karero ri kumusenyera muri gusenyingo muri gusenyingo ebyiri eh bakabivuga ukabuzi ko bakubeshye n'urugero yego ukabuzi ko bakubeshye uwo muntu mwikurura namute ese niba koko bataye bavuye kuryamana Onika bari bari kumwe bamariki bari gutembera bari kureba imihanda ya Kigali kondisi mutemberana kandi eh mutemberana kandi nkaba besita njewe nta numwe mpagaze mu ruhande rwe njewe sindi kuvuga ngo Sabe ngo nabambwe nabambwe nta nubwo ndi kuvuga ngo ngwino ngo nabambwe nabambwe yego ariko gute gutujya kuryamana n'umuntu mutashakanye imana ikibazo ese basi ura wumva wishimye wumva uri kunyurwa nyine wumva umeze ute man iyo ujya kuriza umuntu iyo ujya kuriza umugabo wawe man ya man sibyo aho ngakibano kararyoha ntago karyoha ntago karyoha ubwo ni satani we ngo ubugira vuba ushaka kwiruka ibyawe nyine ibyo ni ibyibano sibyo uzarebe n'umuntu wicuruza amafaranga y'uburayi ya man harigihe nta n'ikintu amumarira man sibyo ese ho kugira ngo umuyaga urahara reka turabihanganira nta kibazo ho kugira ngo man ugendere ku kinyoma ujye gusenyera undi mu uzamarira burura mugore ari kurira wasabe koseka nkubaze seti ntagikuramo seti kuramo seti gute ako uri mwiza bingana iki kuburyo oya umva reka ngubwire ngo wara muwe ibyo wowe nta dore kimero dore kimero dore indesho ndi hawa ya hako hako abgore kukiba ba ibyuze mu mutwe ma gute ukumva ko kwirwa uryama n'umugabo atari wawe ukumva ko agukunze kurushaho mwabanye sabariga n'umukire numukire napfa sibyo bintu yamuhaye na zira metanari ya masaha bazabimushyingurana ndi mu ntara ngaho noneho kuki imibiri yanyu mani kuki imibiri yanyu ibashuka mani mukandagara mani ubuzi neza Onika ubuzi neza umuryango wa Sabe yashatsemo uzi uburyo bari kumufata amfata nk'intwari ishoboye akazi inashariye abandi bamufata nk'intwari yabaye rambo oya nk'abandi ba eh mu bisheke wabonye siko nasimbuka igipangu harambo komani usahanari njyandi ikintu kimbaje nuko ari kumungwa iryo tako riri kubabara urumva niba uzi kuri umustari umunsi wasambanye ibyo bizajya hanze wakwirenze ukakwamira ku mugore wawe
no kugira ngo uzicwe na depression irindi guta hari ya mana wa ukagenda wumva ngo wasengera runaka kuko ndi waza byinshi kuri la video abantu benshi bavuze ko yasabera vyo gusambana ariko nta kigaragaza ko yaravuye gusambana yego nange niko mbiye ariko nta kigaragaza ko yaravuye gusambana ariko hari kigaragaza ko wa wundi bamuvugagaho ari we bari bari kumwe deja n'umugore we yego deja n'umugore we atavuga ati eh bari bavuye ahubwo ndibaza kuba abaturage barabajengwe ndee bati uyu ni iki kuri wowe akavuga ngo ni umugabo wanjye bisiguye iki Nese bura wumvise bisubiza bimuvuye ku mutima. Yego. Amabura kindi. Ni hahandi umugabo amara kuryamana nawe, yamara kuryamana nawe akakwizeza ibitangaza. Kurenze akakugira defo z'umugore we mana. Yego. Kurenze umugore we, kurenze abantu bose yahuye nabo. Ko uri mwiza kuri igitangaza. Hanyuma ikibazo cyaza akagukwepa shamana. Akagukwepa akakwizeza kuri mwiza kurenza uri igitangaza hanyuma yamara gushaka ibyo yakubonaga akajya kujara ati apo aturiye ukeka ko impamvu Sabe yasimbutse igipangu cyangwa yarutse ari iyihe ubwoba bw'iki nibambona nibambona nanuyu noneho ahantu bigaragaza ko Sabe atakundaga nuri yabona ntabwo yari gusimba yaza kuba mukunda byanyabyo koko niba bari bari kumwe bari mu gipangu ntago yari gusimba yari guhama hamwe akavuga ngo nubundi ni hahandi bigaragare ko ngukunda byanyabyo kuko iyo yaza kumukunda byanyabyo yaza kubukunda byanyabyo nani yego ntago yari kuba yarasimba yari kwemera ifiye ikintu kigaragaza ko agikunda umugore akakimuhana agaciro niho hatumye aviramirambo niba reka nkubwire niba uryamana n'umuntu utari uwawe akaba atajya imbere y'abantu ngo agupresent uramenye niwibeye nta muntu ukunda undi muntu wo ku ruhande aretse umugore we cyangwa umugabo we koko kirazira kirazira kikazira ako man uzi umuntu nuwe muntu wasanga wakunda umugore wundi kurushwa kunda umugore we pioniko nikimenyimenye barabafata urazukana hahira urugo umugabo ntaburaye ya akici bagabo hamutwaganiye bitwa turamutunarite tonarite uri umeze nk'umusazi eh uramushu ugikunda kurira eh twaraganiriye ndabana tunarite ufite umugore wajye muci inyuma tunaramwe ngo yego ariko niyo naguri ndaya ngo nayabwira ko mfite umugore uko ngo nikabagabo bameze Ese ni wabonye yambaye n'impeta? Inde? Impeta si wabonye Sabe yambaye? Nta mpamvu uribeshya cyane kumva ko umugabo wundi agukunda. Ni iki uri bwongere? Ni iki uri bugabanye ku gikundiro murungi Sabe ufite no kuri Simbi TV? Hari n'akarimi ke. Ukumva akarimi akoresha karyoheye abantu amatwi. Yego. Nyine biragabanya fem. Igikundiro babantu bari bamufitiye ndetse n'abantu barahura bamutera amaguru nta mugabo utaryamana n'abagore si byo nta mugabo utaryamana n'abakobwa kubishaka nta mugabo n'umwe n'ukuriya afite ukuntu aba yari yeretse sosiyete uko iba yaramufashe yarangiza akayitengu ahubwo nge ntago nitaye kubafana ntago nitaye kubafana bakunda Sabe yego ahubwo icyo nitayeho umuryango bamwe bati Karara afitanye beef na Sabe cyane ngo Karara yasabye Sabe baramwima ni ukuri ku Imana hari abiragaragara ngo yasabye Sabe baramwira ati reka shira birarura wasanga wenda yamwatse n'ikiganiro akakimwima se oya ngo yamwatse ibinyoni aye nyabinyoni ibidudu sabaramubwira ati nta mpanga nta cyabaye niko ndimo kumva mbese umugore yisabiye umugabo
ngo niyo mpamvu ngo karanga avuga biriya byose niko numvise bavuga ako karaya yari horeye ariko yihorera adatekereje byari bikwiye ku mugore mugenzi wawe w'umunyamakuru nka Clara yandari ku mugabo we ni karakageni akandari ku mugore mugenzi we witwa ngwino ndebe akamwita indaya yicuruza ngo mu kiganiro yarabivuze amwita indaya mwambika ubusa oya ntago byagakwiye ko bundi aho umugore akenshi muco tumenyere hari ukuntu umukobwa mugenzi wawe iyo yiyanduje yitashije bite nibiharimo uhita umukebura nta kuvuga ngo muze mureye ngo ye uhita umukebura ukamukomanga ati ufite n'umupira w'atafite ukamuha agakenyero ariko wowe hari ntabyo yakoze yewe nkaho ndatereka nkure kusebe yamuretse aragenda erega no kuza agasesengura ariko ataza nyira video ya video niyo yishe ibintu byose kandi yaravuze ngo kandi iriya video ni ukuri kw'imana imbere y'imana ifite umuntu uyiri inyuma bayi bafite ukuntu kuki yaciye kwa Clara ngo afite izindi enye ngasigaje kuduha kuki yaciye kwa Clara umubyeyi ese azi neza igikomere yateje ku mugore wa Sabe yego ni Sabe bafitanye ikibazo na ngwino ndebe ako hari hahise hazamo umuryango nyarwanda hahise hazamo na sosiyete hazamo na famiye ye n'abana be n'umuryango wose hari ntago yahemukiye Sabe wenyine hari umunyamakuru muri akorera ikiganiro agusaba ko muryamana umunyamakuru harimo agusaba ko muryamana bitewe n'aho hari icyo bashaka kugufasha byakubayeho yego hari ababo bibaho sibyo harimo n'ubikubaza wamuca amazi ukambwira ko ibyo bintu bitakunda yego ariyo ntandaro ya cano yanjye ukamuca amazi kugira ngo utazagenda ukavuga ngo runaka ngo hari ikintu yambwiye gahita agenda akakwangiza ku buryo bushoboka yego atakwangiza muri ubwo buryo agashaka abaza kugusebya bakaguhimbira n'ibimenyetso iyo bikubayeho cyangwa se ni ibifi binini icyo ukora abantu ugiye kumuhemukira wabaye nkawe sibyo uramureka umunsi w'imana yonyine iramugaragaza yego buriya reka nkubwire Onika nubiba icyiza uzasarura icyiza nubiba ikibi nacyo uzagisarura nta kuntu wampemukira urumva gutuma imvuga y'amagambo angana gutyo njyewe ndiriyo napfushije ndiriyo napfushije ikindi gihe wenda ndira iyo nishimye yego ariko iyo ndize by'agahinda koko Onika ubabaye cyane ni iki wabwira Clara narekeraho sibyo ntabwo mwanga nta n'undi nanga yego kuba baraguye mu ikosa iriya video wenda ikajya hanze ni ikosa kimwe nuko bara n'abo tubona imbere ya kamera abo tutabonaho ni benshi yego nta muntu udakosa kuba twabafatanye babafatanye bameze kuriya iriya video sinzi aho bari bavuye yego ni byabaye imbarutso ariko Clara kuba yakoze biriya bintu yego yihoreye ariko yagannye no ku muryango wose ntago yahemukiye Sabe wenyine na ngwino ndebe dore ko wenda n'urugo rwa ngwino ndebe rwari rwarasenyutse ariko yakoze ahantu henshi pastor kuro ushobora kubaza ikibazo kurodina
kumbona sa abantu bashobora kuza kwibaza bati umugore wa Sabaje kuri kamera ara yabona ku materi akuye ngofero ya Sabaje wambaye akakwamugana iyo ngofero akorode ngofero ya Sabaje ya babarira cyane aho bavuye none se isoko ni iduka yaguriye mwe cyose ndari jamo uvuye komeje kigofero nawe eh urumva ako se bitse gipango itaguhiye ezi ni ngofero z'abastaramo eh nani wihisha kibazo Krudi ikibazo mfite cyambere bivuga yuko Sabe ngo yasimbutse igipangu ahunga agira ngo ahunge yange gusohokera habandi bantu benshi bari bari kugira ngo batamubona bituma ngo asimbuka igipangu nawe niko ubibona nge nago mbihamya neza cyatuma umuntu ahunga abantu ikimwaro uzarebe n'igisambo kiyema akagitera icyumuryo kukibuno ako kikiruka Ngwino ndebe amazi koko yarahungaga. Nta yandi makuru dufite yenda ya accident yahabereye cyangwa ikindi kintu. Niba yarahungaga. Rwose na etage yari kwisimba. Yavugaga hagize umbona mu mutwe we. Yego. Hagize umbona. Musabe no umuntu munini. Yakomera. Ni umuntu munini. Ngwino ndebe kuba yaremeye ko ari umugore wa Sabe umutwara sibo yaravuze ati nyamuneka mugire vuba vuba basore dore imodoka yaje tujyane umurwayi mu tumugeze ku modoka abaza ngwino ndebe ngo mada uri umugore we aravuga ngo yi kwari kumukingira ikibaba biriya bintu wabifasha ute kwa biriya ni namakosa namakosa aho hantu nampa cyatumye umutwara sibo abaza gutyo icyo kintu cyatumye umutwara sibo abaza gutyo mada uri umugore we aho hana hubwo umuntu wamubajije icyo kintu azukuri yarazukuri uwo muntu wamubajije icyo kintu hari ahantu rero yahise yemera yaramabura kindi kugira ngo ayobeshe amarari kandi umuntu wamubajije cya kintu yarazukuri mu Rwanda ubu hari ikintu ntibwemewe ngwino ndebe amaze kwita umugore wa Sabe kandi Sabe afite umugore w'isezerano nk'umugore wa Sabe wabonye iriya video hari undi mugore wemeye ko ari umugore wa Sabe ari nkawe wabifata ute nta uri umugore wa Sabe ukabona iriya video sibye guhura n'uwo mugore nkamudiha urumva nkamudiha nkamudwinga hanyuma kandi urumva rero wa mugabo we ni bye nta mugore n'umwe wakwishimira guharikwa yego koko reka nsore zanga mbwira abakunzi ba 525 bajye kuri Uruyuki TV bakore subscribe link mureba naho hasi no muri community murayibona reka koko murabona ukuntu gasa neza rwose ni umutima mwiza cyane ku isura no ku mutima uko isura yisa ni ku mutima usa ushime cyane njye nitwa P Onika Suez nkisi hambaga katero katabaga ari insoro ufashe udashaka je jepizi sombrero yo boy yo dano aka handsome boy aka savage gene nokuri kuri Uruki TV nokuri shaka guhindura uruki rutanga ibyiza ntirutanga ibibi ese uruki uruki TV simbya TV ese uruki uruki ese uruki uruki TV TV jabres thank you yeah